Umukiza arahenda henda Abanyara odokia Mubemeri na miheruka Imbabazi zikiriho Yerusalemu rambabaje Kubwa kwangu mukiza Yesu Nonu siga yuru musaka Kubwa kwirenga giza kwawe Habonetse imitwibiri Umushingi ya kubyandizwe Tugiye kwiga rero ijambo ry'Imana muri iki gitondo rirebana n'ubuhanuzi n'igihe tugezemo ari nabwo inkingi n'imbaraga y'ibyo twizera n'impamvu turi aha n'icyo tugamije ku isi tugiye kurebera hamwe gusa impamvu tubuzwa kuramya inyamaswa n'ibisanga cyane ibyo nibyo tugiye kwigana naho reka dusenge ndiye kubaho kugeza muri amasaha izina ryawe rihimbaze. Iyo bana abantu bawe bahisemo guherera mu ruhande rwawe turagusabye ngo duhe gusobanura ibyo dusaba duhe kwanga ibyo wanga duhe kumenya ibyo ushaka tubishimire izina ryawe. Tugiye kuvuga tuvugishe tugiye gusoma dusobanurire twumvishe ibyo dushakaho mu izina rya Yesu. Abantu babizi kandi batari abashyitsi dutwara ubutumwa bwa Marika wa gatatu kandi mu gihe cy'ijwi rirenga uyu mumarayika yahereye mu 1844 aho yari atangiranye n'abakozi ba saa cyenda akaba azavuga ijwi rirenga saa 11 aho imbaraga za marayika wa gatatu zizifatanya na marayika ukomeye akaba umwe ashinzwe gusobanura ubuhanuzi undi nawe akerekana uko umuntu ashyira mu bikorwa ibyo yizera uyu mumarayika akaba turi bumwige ariko tugamije kwerekana inyamaswa ikeneye gusengwa iyariya mu byaciro 14 umurongo wa 9 haranditse uwo mumarayika yaratangiye ngo marayika wa gatatu aguruka aringaniza ijuru arangije avuga aya magambo ngiye gusoma kandi nibwira ko benshi mwasomye haranditse ku murongo wa 9 hagira hati marayika wundi wa gatatu akurikiraho avuga ijuru rirenga ati umuntu naramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyiraho ikimenyetso mu ruhanga rwe cyangwa ku kiganza uwo niwe uzanywa ku nzoga mizi yo mujinya w'imana yiteguwe idafunguyemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo kandi azababazwa n'umuriro n'amazuku imbere y'abamarayika bera n'imbere y'umwana w'intama umwotsi wo kubazwa kwabo utumba iteka ryose kibaruhuka ku manywa na nijoro abaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo umuntu wese ushyirwaho ikimenyetso cy'izina ryayo uyu mumarayika yerekana inyamaswa ariko mu mvugo ngufi ngufi turi mukoreshe inyamaswa zigiye kuvugwa hano ni inyamaswa yo mu byaciro 13 ntabwo ari inyamaswa yo muri Daniyeli 7 muri Daniyeli 7 harimo inyamaswa nini enye ntabwo ari zo zisengwa ahubwo iyisengwa niyo mu byaciro 13 biratuma rero mwumve mu bitandukanye iyo muri Daniyeli 7 harimo inyamaswa nini enye inyamaswa ya mbere ishushanywa n'intare ni ubwami bw'abakarudaya buyoborwa na Nebukadineza bukarangirira kuri Berushaza umwuzukuru we ubwo si ubwo ubwo bwitwa ngo ni inyamaswa igereranywa n'intare ntabwo ari izasengwa noneho inyamaswa ya kabiri ni igereranywa n'idubu Abamedi n'abaperesi bagereranywa n'idubu ntabwo aribo bazasengwa abo nabo barimo agashya kabo bwite inyamaswa ya gatatu yo mu gihe Daniyeli 7 ni ingwe ni ubwami bw'abagiriki ntabwo aribo bazasengwa inyamaswa ya kane ni Roma ya gipagani ntabwo ari izasengwa noneho ku bw'ibyo nibwira ngo twimuke ahubwo turebe agashya iyi nyamaswa yo mu byaciro 13 yaba ifite maze turebe nayo turebe ngo yaba imeze ite kugira ngo mu kuyiga abantu b'imana baje aha n'abandi mwasize mu rugo mumenye icyo muhunga naho mwagihungira
kandi no gukomera n'ubugari bw'icyo guhunga kuko abantu benshi cyane iyo uhunga icyo utazi hari igihe wagihungiramo iki iyo uhunga icyo utazi hari igihe wagirute wagihungiramo mu byaciro 13 hatubwira aya magambo tugiye kuvuga maze mwumve gukomera kw'iyo nyamaswa ihungwa aravuze ngo ngihagarara ku musenyi wo ku nyanja ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja ifite amahembe 17 ku mahembe yayo hari hariho ibisingo ahangaha muhakurikirane neza ahangaha kuri iyi nyamaswa haratubwiye ngo ngihagarara ku musenyi wo ku nyanja ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja ifite amahembe 17 ku mahembe yayo hari ibisingo 10 no ku mitwe yayo hariho amazina yo gutuka Imana. Icyo nicyo dukura kuri iyi nyamaswa nayo izaza igambiriye ko hasengwa iki hasengwa umuntu kandi itegeko ritanzwe rikaba ritagira rite ritavuguruzwa ubwo ni amajanja ameze nk'aya ruko ni imitegekere ni imiyoborere ni amahame ameze nk'ay'abamedi n'abaperesi kuko basabye yuko basenga umwami Dariyo mu minsi 30 kandi bamusenge ku itegeko ritagize rite kandi umuntu wese uzanyuranya nabyo azagira ate azicwe. Nyamara abari bafite iyo nzika icyo bari barakariye ni Danieli bari bavuze ngo nta handi twamuturuka kiretse kuki aha iyi nyamaswa izaza nta handi itegeye abantu kiretse ku mategeko y'iki noneho izaba igambire ko abantu basenga iki umuntu ku itegeko ritagize rite rikavuguruzwa iryo rero mugafate mutyo nuko biga ubuhanuzi mu nshamake mwumve ko na amategeko azaza azaba agambire ko asenga umuntu azaba ari iteko ritavuguruzwa hazaba hari igihe cyo gusenga mwakurikiranye neza ndagira ngo icyo bazaba bibasiye mwumve ibintu bitatu bikomeye bwa mbere icyo bibasiye ni amategeko y'iki ariko bazibasiriye mu bantu b'Imana bazarwanya Imana amategeko yayo bayarwanyirije muki mu bantu b'Imana bazaba barwanyije Danieli waru nta handi wa muturuka kiretse muki kiretse mu mategeko y'Imana ahangaha ni mu mikurikirana neza ubwo hararangiye ntabwo tuhitaho cyane muzirikane gusa iriya shusho iriya nyamaswa muyirebere muri biriya uko umuhanuzi yagize ati yayibonye ubwo ni ukuvuga ngo buriya mu majanja yayo mu myandikire yayo muri raporo yayo mu mateka azakwirakwira ku isi ikigambiriwe no kurwanya amategeko y'Imana binyuriye mu kurwanya umuntu w'Imana Imana ntibazajya mu ijuru ngo bayirwanye ahubwo bazarwanya iki iki kwica jaha ni ugutegura Daniel sinzi ko njyanye namwe iki iki kwica jaha no ugutegura wica ari Babuloni kandi ntabwo wiba Babuloni ahangaha munkurikirane neza impamvu ni ukugira ngo hategurwe Danieli batazagira ahandi bategera kiretse ku mategeko y'Imana icyo ni kimwe icya kabiri ni ukugira ngo tumenye neza ko ikizaba kibasiwe ari amategeko y'Imana kabiri ku itegeko ryo ku isi rizaba rishaka kwasenga umuntu gatatu ko hari igihe runaka kizabaho utazubahiriza iryo tegeko akicwa ku gihano icyo ari cyo cyose bazategura niyo mpamvu ayo mategeko azaba amajanja yayo asa n'aya ruko hepfo harakubwira ati akanwa kayo kasaga n'ak'intare imivugire yayo burya imeze nk'iy'abakarudaya niyo mpamvu intare se yavuze ite yahuruje abantu irema igishushanyo imaze kukirema ikibajyana mu kibaya cyadura irangije igezeyo isaba yuko hari buvuzwe amakumbura hagatangira ibimenyetso byo bose gupfuka muri icyo gishushanyo noneho kujya mu kibaya no gupfuka muri igishushanyo n'amabugura azavuzwa nabyo biri kuri iyo nyamaswa niyo mpamvu bavuze ngo n'akanwa kayo kazaba gasa n'ak'intare iyi nyamaswa niba mwabikurikiranye neza iri gukorera mu mbaraga zigeze zikora
iyi nyamaswa ivuye mu nyanja iri gukorera mu mbaraga zigeze zikora. Bigaragara neza ko hakenewe abantu bazi ko byanze bikunze isi yose izajya mu kibaya cyadura ngo isenge igishushanyo. Nyamara muri icyo kibaya cyadura nubwo bizaba bimeze bityo hazaba hari n'itanura ryo gutwika bashadarake na mishake na Abedenego. Bisabwa kumenya neza ngo icyo gishushanyo kizaba kizamuwe mbese ni cyakiri cya Nebukadineza cyangwa n'icyo mu byahishuwe 13. Mwumve neza, ubwo niyo mpamvu abantu babwiwe ngo iyo nyamaswa nidasengwa hazasengwa igishushanyo cyane. Aha muhazirikane neza, burya abasengwa ni bangahe? Ni babiri. Mwihangane mwe kujya musubiza, ahubwo mumutiranye musabye mu Rwanda. Noneho kubera iki? Aha ngaha ibizasengwa ni bibiri, hazasengwa inyamaswa, hazasengwa n'igishushanyo cyayo. Bivuze neza ngo itegeye hose. Kuyisenga y'ubwayo nyirizina ni ukunyuranya n'Imana, no gusenga igishushanyo ni ukunyuranya n'Imana. Marayika wa gatatu asaba kuduha ayo mapica ari imbere yacu ngo tumenye inyamaswa ihagaze he ngo tutayisenga, n'igishushanyo gihagaze gite ngo tutagisenga. Kuko marayika we yavuze ati ukaramuka usenze kimwe muri ibyo uzahura n'umujinya w'Imana. Aha ndatambutse ntabwo mbatinda, bigonda havuye ngaho tujya ku murongo wa gatatu. Oya, ndacyari kwa kabiri. Cya kiyoka kiha imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye. Aha, iyi nyamaswa yo izindi zose zirwanyeho nizo zihaye ingoma, nizo zagiye zikoresha ingabo. Naho iyi yo ihawe ubushobozi n'ikiyoka. Ikiyoka ni Satani. None Satani iyo atanze intebe ye agatanga n'ubushobozi bwe agatanga n'ubutware bwe, ese iyi nyamaswa ibikomeye iba yoroshye biba bimeze bite? Ntiyakwirirwa igora icyo bita konkete, nta ntambara yakwirwanirira yo kwigarurira isi, kuko muri yo ikiyoka ntaho kidategeka ku isi. Mu nyanja kigize gite? Kirahari. Yarangiza Iburaya kirahari, Aziya kirahari, Afrika irahari, Amerika irahari, Oceania irahari, mu muryango irahari, muri buri gihugu irahari, mu bategetsi bose irahari. Satani ntaho atategeka. Iyo yeguye ingoma ye akayiha ya nyamaswa, ubwo inyamaswa ibibonye isi itarwanye. Muhumve neza, muraza kumva rero ukuntu byaba bikomeye ku bantu b'Imana, kuko bigaragara neza ko nta ntambara, icyo bita konkete ni ntambara zo kwigarurira. None iyo nyamaswa yo ntizagira icyo ntabwo izigarurira, ahubwo izaba yabihawe biri hehe? Byaba yabihawe na Satani, nta bandi bo ku isi babitanze, ahubwo ni Satani ubitanze. Isi yose irayoboka. Niyo mpamvu kutaramya iyo nyamaswa iteko risaba kuyiramya rizaba riri ahantu hose no ku muntu wese. Aha muri iyi nyamaswa ivuye mu nyanja, inyamaswa ibonye ubutegetsi ibuhawe na Satani, kandi yajya guhabwa igahabwa ubutware bwose, igahabwa n'intebe, igahabwa n'ubushobozi, itari inze yagaba ingabo, ahubwo ikabyihererwa na Satani uyobora hose kandi irimwe. Yarangiza akaba nta ngoma, nta bwoko, nta dini, nta muntu utagira aho ahurira na Satani. Ubwo utagira aho ahurira na Satani, ubwo byanze ntiwabura aho ahurira na Satani, ubwo byanze bikunze uzagira aho unahurira n'inyamaswa. Kuko ubutegetsi waho Satani buhurira niho uzahurira n'iyo nyamaswa. Aha rero muhazirikane harakomeye. Umurongo ni uwa gatatu. Nuko mbona umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse uruguma rwica, ariko urwo ruguma rwica ruguma rwayishe rurakira abari mu isi yose. Umurongo wa gatatu ujya witonderwa ku bazi ubuhanuzi n'abatabuzi. Ndagerageza kubivuga nihuse. Iyi nyamaswa burya yigeze ibaho, none imaze kubaho hariho igihe yigeze igeraho irakomereka. Yakomeretse ryari se? Yakomerekejwe n'iki kandi yakize ryari? Icyo nicyo kibazo twibwe. Yakomeretse mu 1793. Birangije gukomereka kwayo ikomeretswa n'Abafaransa ku mugabane w'Uburaya. Ni igihe Abafaransa bo ubwabo gusa bagambiriye kutongera kwemera imiyoborere y'itorero gatolika bayobowe na Papa. Abafaransa bari muri babandi bagize ya mahembe 10
yabayeho muri 375 nyuma ya Constantine ho gato. Noneho bari muri muri mahembe, nyuma yo mahembe abafaransa bo bagambiriye kwikuramo. Niho mwumva ngo wa mudugudu urasenyuka. Muri kumva neza. Noneho aho ngaho ntibyoroshye rero. Nyuma gukomereka kw'inyamaswa nuko ubushobozi bwa gaturika butongeye guteka ku isi tibongera guteka amareta ahubwo busigara bufite ubushobozi ku gaturika ariko ubuhanuzi buravuze ngo ntipfuye ahubwo buravuze ngo irakomeretse rero ariko ikomeretse mu mutwe ubwo ni mu miyoborere ni mu mitekerereze ni mu bwenge hari igipfuye hari igihungabanye noneho ariko umuhanuzi agiye kubona abona ati mbona muri rwa ruguma rwayo mbona rurakize rumaze gukira rero reka tubarangire ngo twenge nawe n'abandi niyoboka mana riho ibyinshi byagiye rivuka ariko iyo nyamaswa yarakize kubabyumva ndabyihutana cyane bigiye gukira cyangwa se twebwe turiho uruguma rwarakize rwakize ryari rwakize mu 1929 aho papa yongeraga gusubizwa ubushobozi bwo kongera gutegeka amareta agategeka amadini agategeka gaturika kandi itegeko rye rikagera kuri buri muturage wese ashaka cyangwa adashaka abizi cyangwa atabizi ubwo bushobozi kongera kumuteka noneho ubwo nikiyoka kirekuye ubutware ngo inyamaswa ikire yongere kamwumvire uko biri buvuke n'icyo nibikomeyeho ariko urwo ruguma rwawishe rurakira abari mu isi yose bakurikiye iyo nyamaswa bayitangaje icyo nsabwa njye nawe kwibaza n'icyo ngicyo kugira ngo twibaze tuti abari mu isi yose bakurikiye iyo nyamaswa ariko bayitangarira aha muhumve neza abari mu isi yose bakurikira iyo nyamaswa bayitangarira ntabwo ari icyoroshye muzirikane gusa ngo iri jambo rivuze ngo abari mu isi yose bakurikira iyo nyamaswa kandi bayitangarira abari mu isi yose wibuke ko nawe urimo abari mu isi yose wibuke ko igihugu cyanyu kirimo abari mu isi yose wibuke ko umugabane wawe wa Afrika urimo abari mu isi yose bakurikira iyo nyamaswa yahawe ubutware intebe n'ubushobozi n'ikiyoka abantu bayibonye ikize bagira bate barayikurikira bayitangarira baranyicyo kiyoka kuko cyahaye iyo nyamaswa ubutware bwacyo baramya n'iyo nyamaswa bati ninde uhwanye n'iyi nyamaswa kandi ninde ubasha kuyirwanya ibyo bita ibuye rya kabutosa n'ibyo iri ngiri ibyo byo bita pierre d'achoppement nuko aba bari ku isi bayitangariye bahisemo no guhera ko bafata imyanzuro yo kuramya cya kiyoka barongera baramya ya nyamaswa ntibanagarukiraho baba ingabo ziyirengera itararitse baravuga bati ninde uhwanye nayo ninde ubasha kuyirwanya ubwo bigaragara ko ifite ubudasa hari akandi ifite keza gatumye abari ku isi yose bayiyoboka ako kandi tugomba kukamenya gatumye abantu batasinze batarwaye batahembwe bahera ko baburanira inyamaswa ihawe ubutegetsi n'iki n'ikiyoka maze muhazirikane neza kugira ngo nibura muhumve neza aba ari ibintu bikomeye kuki aha ngaha ihabwa akanwa kavuga ibikomeye icyo ni kimwe n'ibyo gutuka imana ni icya kabiri ihabwa no kurama ngo imara amezi 42 iyo byararangiye ibumburira akanwa kayo gutuka imana no gutuka izina ryayo n'ihema ryayo n'ababa mu ijuru ndashaka ngo mwumve neza abazirikana iby'imana n'ababa b'imana uyu murongo wa gatandatu ni wo utumye uwitwa uw'imana wese agomba gufata icyerekezo gishya uyu murongo wa gatandatu ni wo utumye umuntu wese uvuga ko ari uw'imana agomba gufata icyerekezo gishya kuko ituka imana igatuka n'ababa mu ijuru kuko rero igamije ibyo ni ngombwa ngo umuntu wese witwe w'imana ye kuyoboka igituka imana
ye kuyoboka igituka baba mwijuru ahubwo abandi bose nibayiramya bakanibaza ngo mbe ninde ushobora kugira ute kuyirwanya ko kuwayirwanya ni umuntu wese utakwemera kuyoboka igituka imana nababa mwijuru muri ya mirongo nuko ngo hepfo arakubwira ati karindwe ihabwa kurwanya bera no kubanesha ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko n'indimi zose n'amahanga yose birakomeye rero ihawe gutwara igabanya ubutware itwara amoko yose itwara imiryango yose itwara amahanga yose imaze kuyatwara abari mu isi yose bazayiramya umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kurema ku isi aka nako mukazirikane niba mwabyumvikanye neza mwumve ibintu bigera kuri bine bikomeye kwigira kuri iyi nyamaswa bwa mbere ni uko ubutware n'indebe n'ubushobozi imuhawe n'ikiyoka icyo mukizirikane icya kabiri nuko abantu bari mu isi yose bayikurikiye bakaramya ikiyoka bakaramya na ya nyamaswa gatatu zirikana kwitutse imana n'ababa mu ijuru kane zirikana ko abari mu isi yose bazayiramya gatanu zirikana ko izatwara imiryango yose igatwara amoko yose igatwara amahanga yose gatandatu zirikana ko umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama azayiramya ibyo bintu n'ubizirikana niwo mugambi wo kwiga ubuhanuzi bwa marayika wa gatatu igituma marayika ubwo marayika wa gatatu ashinzwe kwerekana ishusho kugira ngo babandi badakeneye ko imana itukwa babandi badakeneye kuramya ikiyoka babandi badashaka kuramya inyamaswa bamenye aho bahera kugira ngo bataramya dore ko izaba ifite ubushobozi ku bantu bose aha nibwire nti ubwo iyo shusho nayo ndayirangije kwari ukubereka ipica gusa y'iyo nyamaswa kandi dushaka ko buri wese akurikirana neza none se itegeye hehe bigenze bite aha kugira ngo izi mbaraga zose ziboneke turajya mu byanditswe 17 maze duhurize hamwe ibintu n'imirongo bigiye bihuzwa ngo turebe uko bimeze ibyanditswe 17 umurongo wa gatatu n'umurongo wa 12 n'umurongo wa 14 turabireba ukundi isi yose igiye kujya munsi iyo nyamaswa maze turebe haranditse agira ati anjyana mu butayu ndi mu mwuka mbona umugore wicaye ku nyamaswa itukura yuzuye amazina yo gutuka imana ifite imitwe 7 n'amahembe 10 uwo mugore yari yambaye umwenda w'umuhengeri n'uw'umuhemba yari arimbishwe n'izahabu n'amabuye y'igiciro cyinshi n'imaragarita mu ntoke ze yari afite igikombe cy'izahabu cyuzuye ibizira niyo myanda y'ubusambanyi bwe aha ngaha ntabwo naho ndi bujyeho cyane ahubwo ndashaka kugira ngo turebe ni ryari uyu mugore aje hari inyamaswa itukura none inyamaswa itukura yicaweho n'umugore uyu mugore nawe niba muri kumureba ni ukuri abarundi niwe yavuga ngo yambaye inyambarabami yambaye imyenda y'imihengeri n'iy'imihemba umutako umuriho n'amabuye y'igiciro ku isi ndashaka kubabaza niba ari amabuye y'igiciro ntimuzi ko ari bwo bukungu bw'isi amabuye y'igiciro none se murazi ngo ubwo ntakize ubwo akize rero ikizatuma asengwa n'ubwo bukire mubyumve neza noneho nimubyumva neza biraza kunyorohera ariko ntagiye kure reka nsome amagambo aboneka mu bifuzo mu bihe byose mu kigwa bise ibishuko harimo aya magambo nshaka gusoma abafite iki gifaransa kinini ni 104 noneho aha ngaha haranditse ati munkurikirane neza haravuze ati l'homme ne vivra pas de pain seulement mais de toutes les paroles qui sortent de la bouche de Dieu ntabwo umuntu azatungwa n'imitsima gusa ahubwo umuntu azatungwa n'ijambo ryose riva mu kanwa k'imana
abantu nibumve ko ahangaha duhagaze mu mayira birakomeye hari aho bisaba gushaka umutsima ijambo ry'Imana rikakubwira ngo unarebe yuko uwo mutsima n'ijambo ry'Imana ryagutunze ahangaha muhumve neza Yesu wararahiye ati ntimukazemere kutungwa n'iki n'imitsima gusa ahubwo muzemere ko muzatungwa n'ijambo ryose uzayireba ko uwo mutsima wavuye aho ijambo ry'Imana ryemera kuwukura n'icyo washatse kuvuga uzagenzure urebe kwa uwo mutsima wariye wavuye aho ijambo ry'Imana ryemera kuwukura kuko umuntu w'Imana atazatungwa n'umutsima gusa ahubwo azatungwa n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana akamukazirikane bebagenzura ko umutsima wariye umwambaro wambaye imodoka ufite inzu gendera utuyemo aho umwana wawe yiga ko wabikuye aho ijambo ry'Imana ryemera bizagenzurwa kuko uyu mutsima hari aho uzagera ugatangwa na Satani wavuze ngo hindura amabuye umutsima kugira ngo urye Yesu ati ntabwo umuntu agira ati ntabwo atungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana yari yanze kurya abihawe n'uburenganzira na Satani aho rero harakomeye hepfo harakomeje ati suva des disciples de Christ est placé dans l'impossibilité de servir Dieu en même temps qu'il s'occupe avec succès de ses entreprises terrestres. Inshuro nyinshi hari aho umugaragu wa umwigishwa wa Kristo ayashyirwa mu ngobate yo kudashobora gukorera Imana neza kandi ngo abifatanye n'imishinga ye gukora neza ku isi. Inshuro nyinshi hari aho bigera umugaragu w'Imana umwigishwa wa Yesu agasanga gukorera Imana neza n'imishinga ye igatera imbere nk'uko bikwiriye akabona bigeze mu ngobate agasanga imishinga iri butera imbere iby'Imana bigapfa agasanga iby'Imana n'ibitera imbere ubuzima buri bupfa abageze mu cyo bita impasse abageze mu bidashoboka akaba ari ngombwa ngo iyo ngobate na Yesu fukene rero ku bw'ibyo Yesu abiteguye hakiri kare ni ukubwira ngo nge nawe tubirebe ko hari aho tuzagera ntabwo bavuze ngo intumwa za Yesu ahubwo baravuze ngo abigishwa ba Yesu hari aho bigera gukorera Imana nk'uko bikwiriye n'imishinga igatera imbere bakabona bigize bite birananirana aha ngaha hepfo akomeza ati il est pour assembler parfois que l'obéissance à un commandement de Dieu clairement le verrait aura pour effet de supprimer tout moyen d'existence. Rimwe na rimwe hari aho bizagera kumvira itegeko rimwe ry'Imana kumvira itegeko rimwe ry'Imana bikazasaba ko byashyizwe ahagaragara krero marezere byatamuriwe rikerekanwa neza itegeko bakari kwereka bati isabato nta ugera saa cumi n'imwe akiri muri biro yaba iye yaba imodoka ye yaba iya leta yaba ikigo cy'ishuri ubwo bakubwira bati izuba ritararenga tu travaille sécurier imirimo yose umuntu akora ngo azahembwe azabona inyungu abayivuyemo ubwo rikaba rishyizwe ahagaragara noneho ibyo hari aho bizagera iteko ryamara gushyirwa ahagaragara abantu b'Imana ubwo inyamaswa izaba izamura ikimenyetso cyayo ngo kimenyekane ku isi kandi cyubahwe n'Imana nayo mu rundi ruhande izaba izamura icyayo nayo ngo cyubahwe ubwo rero kubizamurira rimwe ukayoboka byose naho bavuze ngo burya bari mu isi yose amazina yabo atanditswe mu gitabo cy'ubugingo iyi nyamaswa iburyo cyangwa ibumoso bazayisenga niyo mpamvu iteko nirishyirwa ahagaragara bizaba bigoranye niyo mpamvu bavuze ngo hari aho bizagera kumvira iteko ry'Imana byasobanuwe neza byerekanwe ku mugaragaro bakoresheje ngo aura pour effet de supprimer tout moyen d'existence. Bizabyara k'umuntu anyuze ikaramu itukura agahanagura uburyo bwose bumubeshaho. Aha. Aha rero niho bigera yarangiza ngo
abakuru bakavuga ngo aho niho abapfumu barira imikino umuntu wese ari gushaka kubaho none kumva iteko ry'Imana ryahishuwe bizasaba guhanagura uburyo bwose bwo kukubeshaho uzajya kwikorera amabuye wari umubirokrate kuko wahembaga ku kwezi ugahabwa ukagenda kuri moto none ahoho ntibishoboka isabato irimo nabo bazakubwira bati ibyo by'amasabato ugerageza kureba neza raporo reka tuyigukoreshe yarangiza reka tukubaze nijoro ufunge telefone uvuge ayakorewe uyu munsi ayagenze uyu munsi yarangiza ujye gusanga usange kujyana n'isabato bitagize bite bidashoboka kuko utenda kuvuga inyungu cyangwa igihombo isitegeko rizaba ryasobanuwe neza kuri kwereka neza neza yarangiza uzasanga byanze bikunze ari ukuvamo umuhungu wari wibitseho diplome yo mu rwego rw'ikirenga akabona agiye kugura umuhoro yarangiza ngo atangire atemera abandi asanga agiye gukata urwondo ngo abe nyakabyizi bitewe n'uko bizasabwa guhanagura iki impamvu yo kwigira ibintu hakiri kare ni ukugira ngo iri hururu gusa byo gupfa kwamamaza ngo wagiye mu butumwa bw'amarika gatatu utazi icyo ugiye guhangana nacyo nibura iyo nzira ifungane inkurikizi ziyivemo hajyemo abantu bazi iyo bava n'iyo bajya bazi ko ijuru rihenze kuruta kubaho bazi ko ubugingo buraho bufite agaciro kuruta ubwa none bazi ko ishema ryo kubahwa n'Imana bitandukanye no kugira icyubahiro ku isi bazi neza ko kunguka impano z'umwuka bifite akamaro kuruta kunguka ubutunzi bwo ku isi noneho abantu bakabikubita amaso bakamenya neza bati ni ukuri ahantu harakomeye hari aho bizagera kugira ngo umuntu kumvira iteko ry'Imana rimwe gusa byagaragajwe nk'uko riri bizasaba ko umuntu ahanaguraho ibyatumaho abaho byose hepfo harakomeje ati Satan voudra alors faire croire qu'il est préférable de sacrifier alors sacrifier les convictions de la conscience. Satani rero we azegera abantu ababwira ati rero mwumve ibintu neza azababwira ati kugira ngo nibura ibyaba byiza ni ukunyuranya n'umutima nama ibyaba byiza ikidodo cy'umutima nama nimugikureho no ntago muzagira amahoro muri iyi si kiretse mwisha amatwi ntimwumve icy'umutima nama wabwira iyo niyo nama Satani azatanga bigeze kuri bintu mwumve aho bizahera abantu bose amazina yabo atanditswe mu gitabo cy'ubugingo azakurika iyo nyamaswa ayitangaye epfo arakomeza ati me il n'y a qu'une chose au monde à laquelle nous puissions nous fier hari ikintu kimwe ku isi tugomba kwishingikirizaho la parole de Dieu tuzibaza tuti none ijambo ry'Imana ribivuga iki igihe inyamaswa izaba ishaka ko abantu bayiramya bikaba bigaragara ko yategeye ku nkono ko yategeye ku cyubahiro ko yategeye ku kazi ko umuntu ubwira ngo abe hari ngombwa kuyumvira none birage ko yaturutse ha habi ko yaturutse ku gatsima biragenda bite abantu b'Imana bazajya ku ijambo ry'Imana rivuga mu gihe nk'icyo ngicyo reka kubwo kubaramira kuko umuntu ari kubara bakabona ubwo utangiye kuza ngo umuntu wese yatangiye kureba mu nkono asanga ameze nk'inkoko iri kurira mu biganza by'uyica ahangaha kubera iki zaburi 91 umurongo wa mbere n'uwa 14 kugeza 16 harimo amasezerano agira ati zaburi 91 umurongo wa mbere haranze ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose azahamura icyo gishobora byose uyu ni ubwo buhungiro bwonyine hagomba kuboneka abantu bareba none bakajya bakaba mu bwihisho bw'isumba byose kugira ngo igihe nikigera bazahame bari bahasanzwe none icyo gihe nikigera bazahahama uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose ndabwira Uwiteka ndi uru buhungiro bwanjye n'igihomeka inkingira Imana yanjye niringi umurongo wa 14
kuko yangunza akaramata nicyo nzamukiriza nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye azanyambaza nanjye mwitabe nzabana nawe mu makuba no mu byago nzamukiza mu icyubahiro nzamuha uburame kandi nzamuhisha akiza kanjye kuko yangunze akaramata Yesaya 33:35 kugira ngo nibura mwumve neza 33:15 harimo aya magambo atubwira ngo ugendana gukiranuka akavuga ibitunganye agagahinda miva mu gahato agashubiza impongano bamuha akipfuka amatwi ngo atumva inama yo kuvusha amaraso agahumiriza amaso ngo atareba ibibi uwo niwe uzatura aharengeye yikingira igihome cyo ku rutare azahabwa ibyo kurya bimutunga n'amazi yo kunywa ntazayabura hari amasezerano ubwo muri kumva ko bimutse hamwe bagiye ahandi bavuye mu kwigwanaho kuko ubuzima bwabaye mu biganza by'inyamaswa none bagiye ahandi bavuga bati reka turebe ikigambo ry'Imana ribivuga none uwo mu rwijo rw'isumba byose azahama mu gicu cy'ishobora byose ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye Imana nayo yarahiye iti kuko yankunze akaramata nicyo nzamukiriza nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye ubwo ibintu bizaba bigeze ahantu hakomeye ubwo abantu b'Imana bazibaza ati none niba kubaho bisaba kumvira inyamaswa n'Imana nayo ikabitubwira ngo ntabwo umuntu atungwa n'ibyo kurya gusa keretse gutungwa n'ijambo riva mu kanwa k'Imana noneho ahantu bizaba rero bikomeye niyo mpamvu muri cya gitabo harakomeye ati abantu bazabungira ku ijambo ry'Imana cherchez premièrement son royaume et sa justice et tout cela vous sera donné par surcroît niho ni wa murongo uzaza ngo nimubanze mushaka ubwami bw'Imana no kwirangwa kwayo niho n'ibindi byose muzabyumva kamera irakubwiye ngo banze ushakire izakubeshaho ubwami bw'Imana buzanye turamura rero turika sibyo aho nge nawe twari twarahereye siho mubanze mushaka ibyo kubatunga niko satana avuga iby'Imana bizanye Imana iti mubanze mushaka ubwami bw'Imana no kwirangwa kwayo n'ibindi byose muzagira mute muzabyumva Matayo 6:6 na somo ijuru aziko namwe mu bikenye Imana yaturemye ikabizi ko twahisemo guherera mu ruhande rwayo nayo izashaka uko bizagenda muri cyo niyo mpamvu bazayirokoka naba amazina yabo muri kabo cy'ubugingo harakomeje hagira ati darafa dernière phase de grand conflit avec Satan c'est qu'il est trop fidèle à Dieu mu ntambara iheruka yo kurwana na Satani abazaba barakomeje gukiranuka Imana sero privé de tout soutien terrestre ni nabyo muri gitebo cyane abantu bose bazaba baramaze guhitamo gukiranuka Imana akangaka mukumve neza aba bantu bose bazaba mu ntambwe iheruka yirangira ryise ndasubiramo mu byumve neza dans la dernière phase du grand conflit avec Satan, ceux qui resteront fidèles à Dieu seront privés de tout soutien terrestre. Ahanga, mon âme est rukaïna, mariée rukaïna, mariée rukaïna, avant de bazakomeza kuba bakiranutse ku mana. Bazabanza bimwe banyagwe ibibabeshaho ku isi mwumve bazabanza banyagwe ibyo kubabeshaho ku isi cyavuze ngo ni tout soutien ibintu byose bari bishinkirijeho ku isi bizabanza babyakwe bazababyatse nande bazabyakwa na Satani bazize yuko bakiranukiye Imana bazabyakwa na Satani bazize yuko bakiranukiye Imana none marayika wa gatatu akomeje kuvuga ati umuntu naramya ya nyama niba mubonye ikintu cya mbere kizatuma bayiramya burya ni ubuzima burya ni ukuri none impamvu yose yatuma bayiramya muri kumva neza ni ibintu bivuzwe ngo umuntu wese uzakomeza gukiranukira Imana azanyagwa imubesha ku isi parce qu'il aurait refusé de violer sa loi pour obéir au pouvoir terrestre bitewe nuko bazaba banze kwica amategeko y'Imana ngo bumvire amategeko yo mu isi
Uri ya mateko yomuisi azawa hanga nye na imana. No neboba zanga kuita mateko imana kadaniyeli. No nehoni wa maraku yanga, parise kiri zorore fize de viore sarua, puru obeiri o pouvoir terrestre, olere interdira d'acheter ou de vendre. Kuko bazaba banze kwica amategeko y'Imana ngo bumvira yari mwisi iteko rizatangwa ribabuza kugura no kugurisha iteko rizatangwa aha muhumve neza abantu batumva ubuhanuzi birabagora kuko kudasobanukirwa aha ngibyo bitumye abagabo n'abagore ngo ikibazo bafite ari telefoni ngiki gituma abagabo n'abagore bazamutse bagiye mu byumba bakaba bafite ikibazo ngo cyuko ngo ikibazo aliranga muntu bitewe no kudasobanukirwa abandi baraho bati burya ngo muri Amerika ngo hari akantu bari gushyira mu bwenge ngo yarangiza ngo no mu kiganza hari ngo bakita gukira bafite icyo kibazo na marenga nta bubandi buzabaho biri ku mugaragaro ni emera gukandagira isabato y'Imana ubeho anga kunyikandagira ibyawe ubinyagwe nta buhanuzi burimo nuko wowe utarufite ibyawe ukaba warufite akazi emera kunyikandagira ugumana akazi anga kunyikandagira kaveho warunduka keneye nibyo nta yandi marenga ibyo kwibwira ngo guhabyo bazashyira mu mutwe Imana izaba yamaze gushyira icyayo mu ruhanga rw'abantu b'Imana nicyo gituma ikinyamaswa kitazabona gifatwa niyo mpamvu abantu bakwiriye kuzirikana icyo burya bazategerwa muri ubu buzima busanzwe aha rero mvuge nti niba mwamaze on finira par décréter qu'il soit mis à mort bizarangiriye mu kuvuga muti rero ubwo banze kuva ku kejo niba Daniel agwaterewe mu rwobo rw'intare Shadrake na Meshake burya baterewe umumuriro iryo tegeko iryo mujya musenga mwese mugasezerana atari ko muri Yesaya 43 haranditse ngo bazaca muri ariko ntibazashya bazanyura mu mazi ntabwo azabatembana bavandimwe ibyo kubivuga muri Yesaya no kubivuga bari kugutereramo ntabwo bihuye ntabwo mbonye mwumvishije kubivuga bari kugutererera muri uwo muriro bo baravuze bati idukiza cyangwa ntidukize ariko ntidusengishwa buriya niyo myanzuro yari ikomeye Daniyeli arasenga ku manywa na nijoro ntabwo amasengesho yari abapantekote yo kuvuga ngo binyuriyo hiri ahubwo yarasenze ngo akomeze akiranuke bamutereye mu rwobo rw'intare ntabwo yari azi ko zitari mu buryo n'abamutereyemo bari bazi icyo bakoze nawe icyo yabonaga ni ugupfa ariko atisha amategeko y'Imana aho niho kwihangana kwabera kuri bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'uko Yesu ayo mazi kuyaterwamo nta amasezerano mufitanye n'umuvumba no kugutera mu muriro nta amasezerano mufitanye n'ibirimo byo muriro ni amasezerano gusa kandi amasezerano nta ujya bwira undi ngo bayasangire azatunga abafite kwizera gusa niyo mpamvu dukeneye ubukristo butubatse ku wundi muntu ahubwo ni ubukristo ni umutima wawe wubatse ku Mana yonyine ubwayo gusa kuko bavuze ngo iteko rizarangira bavuze ngo nibitwe me a ceux qui obéiront et fait cette promesse ariko abazaba barumviye kandi bakishingiriza kuri isezerano sebira bitera darerie zerenve aba bazatura ahirengeye bikingira ibikombe cyo ku rutare bazahabwa ibyo kurya bibatunga n'amazi yo kunywa ntibazagira bate ntabwo bazayabura aha natambutse cyane cyane ku icyo nari ngerere kwa rishoyo ibyo bintu kugira ngo nibura abantu b'Imana bumve ko kureba inyamaswa ntabwo izaba yoroshye inyamaswa mwibuke ko yahawe ubutegetsi n'ikiyoka kandi ikiyoka cyatanze isi yose kandi inyamaswa yamugamije gutuka aba mu ijuru kandi zatuka n'Imana ubwayo yarangiza ifite itegeko ku mahanga yose ifite itegeko ku muntu wese ikagira n'itegeko kuki ndagira ngo niba mwabikurikiranye kanongere bisubiremo mu byumve neza kugira ngo nibura tugane kuri iyi ngingo aho nibwira ko ipica ya mbere ndayirangije kandi ntabwo ndi bujya muri nyinshi kwari kubereka neza ko haranditse hagira ku murongo waho ibumburiye akanwa kayo gutuka Imana no gutuka izina ryayo n'ihema ryayo n'abamwijuru nta kisigaye
itutse ni hema ryayo itutse ni imana itutse n'ababa mwijuru n'ukuri kuyibeshaho n'ubwenge nta kizere nta n'inama dufitanye nayo kandi koko mwibuke ko ingoma yayihawe ni Kiyoka none si Kiyoka cyavuga ngo bakunda imana ntabwo bishoboka pepati karinga ihabwa kurwanya bera ihabwa no kubanesha irwanyije ibabujije ubushobozi bwose uko kubanesha kuvuzwa aha ni cyagiye cya kera kuko nta mezi ya 1920 ariko hano nitugera hirya turasanga noneho habera bazutse nabo bagira bate barayicakira sasa rero uko kuyicakira nicyo kitwicaga kandi tukayicakira tutari gutsinda kandi tukayicakira amazina yanditse mu gitabo cy'ubugenge tukayicakira dufite ikimenyetso cy'imana mu ruhanga rwacu tukayicakira tuzi neza ngo tuzemera no kubyuza ikaramu itukura hehe mu byo yari isanzwe iduha aho kuyiyoboka niba izaba idusabye abari mu isi yose bazayiramya umuntu wese izina rye ritanzwe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watanga uherekuremo ku isi iyi nyamaswa se izi mbaraga izazikura noneho nibyashuwe 17:12 iragarutse rero ubwo yakize ahagiye gukora yicaye kuki ku nyamaswa itukura iyi nyamaswa ngiye kuvuga aya magambo yanditswe ya mahembe 10 wabonye niyo bami 10 batayima ariko bahabwa gutekera hamwe n'aya nyamaswa nk'abami kumara isaha imwe abo bahuje inama bahaye nyamaswa imbaraga zabo n'ubutwari bwabo bazarwanya umwana w'intama ariko umwana w'intama azabanesha kuko ariwe mutwara utwara abatware n'umwami w'abami kandi abari hamwe nawe bahamagawe batoranijwe bakiranutse nabo bazayinesha abatazayiramya amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo abazayinesha bari kumwe n'umwana w'intama ariko barahamagawe baratoranywa bakiranutse barahamagawe ni kimwe baratoranywa ni ikindi batoranyirizwa yuko bakiranutse aha ngaha muhumve neza impamvu bayinesheje ni uko bahamagawe baraza bamaze guhamagarwa nasomye mu gitabo mfite hano cyitwa Iswara Gisari ni iki ngiki yarangiza nsanga harimo ikintu gikomeye cyane yaravuze ngo guhamagarwa ni ukubwirizwa ngo naho gutoranywa ni ukuyoboka ibyo wabwirijwe iyo bakubwirije iyo baguhamagaye bakubwirije ubuhamagawe ibyo bakubwirije wabyemerwe kubishyira mu bikorwa ukabutoranywa ariko wabyumvira ukababaye umukiranutsi abahamagawe baba ari kumwe nawe bahamagawe batoranijwe bakiranutse nabo bazayinesha mwumve ko ari byiza ariko aha ntabwo mpaja cyane cyane nsimbutse igishya gihahamura abantu vuga ngo inyamaswa yahagurutse Ikiyoka cyahagurutse abari mu isi bahagurutse abandi bo mu isi bahagurutse bihuje none bagiye kurwanya umwana w'intama uwo mwana w'intama ngo azabanesha n'abari hamwe nawe benshi bajya bibaza bati kandi ntabwo wemererwa kugura cyangwa kugurisha none umuntu azabaho ate bitewe no kutamenya amasezerano n'iby'Imana ndeka mbarangira ibyanshuye karindwi haravuze ngo abwira ba bamarayika bafashe imiyaga ine ati iyo miyaga ine ntimuyirekure tubanze dushyire ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu icyo nicyo gikomeje abaza amasezerano mwireba ku isahani ahubwo nimurebe ku mbaraga z'Imana z'umutwaro utwara abatware n'umwami w'abami uri kubanza yavuga ati utwo murimo sibyo kubuza abantu b'Imana kugura kubabuza kugurisha kubakura ku kazi kuzabima ibyabo kuzababuza umudendezo mureke tubanze tubashyireho ikimenyetso cy'Imana ibyanyu birangi biboneke ntacyo mukibatwaje ibyo niyo masezerano ndashaka kubaza kubabaye mu gihe cy'intambara iyo abantu bari buterwe nk'aba muri bihugu bwamo intambara nyinshi yarangiza ukabuzi ko ikirere cyatu kiri buterwe ukabwirwa hakiri kare ugafata utwawe ukatwirukanka nagasigara mu inzu gusa n'intebe yarangiza ukagenda uyu wumva ufite imitima nk'ubuterwe uri uyirimo Imana izabanza isohora abantu muri iyo si ibashyireho ikimenyetso cyayo yarangiza bo bwabaho bari imiyaga irekurwe ariko irekurwe bo batagisubira inyuma bazi ko batunzwe n'amasezerano gusa bwo Rwanda icyo nicyo kintu kidahambura abantu b'Imana na gato niyo mpamvu buriya marayika wa gatatu aravuze ati buriya rero inyamaswa izategera
kuri ubu buzima busanzwe aha ngana kuke nakwita bizaza bite uyu mugore yicaye ku nyamaswa nshaka kubivugaho gato cyane maze nsome uyu mugore witwa Maraya wo mu byaje 17 haranse ngo la prostitution c'est la grande ville symbolique qui exerce la royauté sur les rois des rateurs. Je suis un peu plus de 18 ans, je suis un peu plus de 18 ans, je suis un peu plus de 18 ans, je suis Roma, mais non pas l'homme en tant que ville. Je suis Roma peu plus de 18 ans, car l'usage constant des langages prophétiques, femme est synonyme de Grèce, prostituée de Grèce est fidèle. A cavalier, je suis un peu plus de 18 umugore ashushanya itorero naho Maraya agashushanya itorero ryahatanye umugore ashushanya itorero mu buhanuzi kandi burya Maraya ni iki ni itorero ryahatanye ryahemutse ryasambanye epati sans cesse pour cela d'être un pouvoir ecclésiastique l'église est devenue une Babylone iyo akaba rero nitwatuza kuvuga ko iyo itorero rikoresha imbaraga ya kidini bibaribaye baburone iyo page 358 itorero rikoresha imbaraga y'iki rikoresha ubutegetsi bw'itorero akaba ari bwo ribuyoboza bizera aho kubuyoboza bizera itegeko rya ry'Imana itorero rya ryashyiriho gutegekesha bizera itegeko ry'Imana iyo ribirinze rigategekesha itegeko ry'idini ubwo ribaribaye baburone noneho la prostituée n'est pas seulement la ville de l'homme, ni le catholicisme, ni telle ou telle église, telle ou autre. Ati, burya ijambo rivuze ngo sumugi wari umuvuzwe, sinagaturika konyine, sitoro runaka, ngukuremo rimwe cyangwa irindi, mais toute cette chrétienté si de prouver de l'esprit de Christ, ahubwo ni iyobokamana irya ryo ryose ritagira umwuka wa Yesu. Baburoni ni iyobokamana ryose ritagira umwuka wa Yesu efati qui ne s'en croit pas moins chrétienne kandi bitavuze kwitirya Kristo véritable Babel idini ryose ritagira umwuka wa Yesu ni Babuloni yuzuye idini ryose ritagira umwuka wa Yesu ni Babuloni yuzuye confusion profonde bibyara urujijo ruteye ubwoba haba harimo urudubi de dar de secte de parti a ne pas s'y connaître ndagira ngo hagizemo n'icyo bita secte ni uduce imbangu washatse kuvuga ahangaha ngo ni confusion bamwe bati tuzajya mu ijuru uri kumva inkuru ya bose bamwe bati ariko tuzagenda mu ibanga mwakurikiranye ubwo ibyo ntibigize bite ntibihuye abandi bati iyo umuntu apfuye ahera ko akajya mu ijuru undi atoya rekada ahubwo ni ukumusengera ukamutangira kimwe mu icumi niyo mpamvu bavuze ngo ni confusion ni ikintu kimwe batavuga kimwe epati la femme est assise sur la bête à cause de la prétention qu'a l'église romaine de gouverner le royaume et de le conduire. Uyu mugore yicaye ku nyamaswa bikaba bivuze ngo ni itorero ry'i Roma ryicaye kuri ya mami icumi rikayayobora. Ryicaye kuri ya mami icumi rikayayobora. Hepara kumwe ati no seulement sur le rapport spirituel mais aussi sur le rapport politique. Ntabwo riyoboye mu by'umwuka gusa amareta ahubwo riyayoboye no mu bya politike niyo mpamvu uyu mugore yicaye ku nyamaswa ni ukuyobora imyizerere no kuyobora politike noneho harakomeje ati la femme assise sur la bête umugore kwicara ku nyamaswa c'est l'église yini ya leta et cherche à dominer iyo bavuze ngo umugore yicaye ku nyamaswa aba ari itorero ryiyunze na leta ariko rigambiriye kuyiyobora iyo bavuze ngo umugore yicaye ku nyamaswa ni itorero ryifatanyije na leta ariko umugambi w'iryo torero ni ukuyiyobora iyo leta ubwo leta ntabwo buni isaba kwitekerereza amaleta yose yo ku isi asaba gutekererezwa n'umugore kuko byanze bikunze iyo umuntu ari ku nyamaswa ni mu irebe yicaye ku ifarashi cyangwa yicaye ku ndagobe aho ari bugende hose iyo farashi niyo ndagobe nta handi yakwerekera kiretse aho uyicayeho ayerekeje ariko wowe utinyuranyije n'uwo mugore ntabwo ukubitana n'umugore ukubitana na icyo bita sabo ukandagirwa n'urwara biranze
Niba wowe uzanyuranya n'uyu mugore wicaye ku nyamaswa uguzakandagirwa n'iyo nyamaswa. Ntabwo umugore azahaduka ngo akubite amakofi, ahubwo polisi, igisirikare, amategeko ya nyumba kumi, yewe mudugudu, mu karere, mu isi, mu bucuruzi, wowe uzakubitana n'iyi, uzakubitana n'inyamaswa kuko uyicayeho ni wowe yibasiye, ariko imbaraga ze ziri mu nyamaswa. Niyo mpamvu abantu bagomba kumva aho ibyo bintu bikomereye. Bwa mbere ni uko uyu mugore yicaye ku nyamaswa yayigiriyeho kwiyunga nayo ngo ayikureho imbaraga. Yarangiza icya kabiri, yayigiyeho kugira ngo ayiyobore isabwa, ariko kwiyobora ntabwo ari kugira ngo ayobore politike, ahubwo ni ukugira ngo politike zimukorere. Aha rero muhumve neza, niyo mpamvu kuramya inyamaswa bizaba haravuze ngo l'eglise ni ya leta echechare domine, azaba ari itorero ryiyunze na leta ngo ariko riyitegeke. Monstre once alliance entre des anciens également infidèles à leur mission providentielle et déchets. Ikibazo gikomeye cyane abantu bombi bahuye mwungurikirane neza nako mukumve neza. Mbega amasezerano ateye ubwoba, mbega amasezerano ateye ubwoba hagati y'ibigo bibiri byananiwe umurimo wabyo bigahura mu buryo butemewe n'Imana kandi buyobye. Byari byaragenewe leta, bwari ubutegetsi bw'Imana. Abaroma 13, abahina mugire mute, abubahwa mububahe, abasoresha mubasorere. Leta yari yarashyiriweho ikintu bivuze ngo ntabwo ari uguhana abeza, ahubwo ni uguhana inkozi zibi. Ubwo izabigeze igihe cyo guhindukira igahana abeza, irenga inkozi zibibi, izaba inyuranyije n'umuhamagaro yari yarahawe mbere. N'itorero naryo ryari ryarashinzwe kuyobora iby'umwuka, ubwo rigiye kuyobora politike, n'abantu babiri bagiye kwiyunga ubumwe, ariko buri wese yananiwe icyo yari yarahamagariwe. Itorero rizaba ryananiwe icyo ryahamagariwe, na leta izaba yananiwe icyo yahamagariwe, n'abayobye babiri bahuye. Niyo mpamvu yitwa Babuloni ikomeye kugira ngo uyumve neza. Noneho ndagira ngo aho naho ntabwo mbatinda, reka ngaruke hafi ho gato cyane, kuko ukurikije ibyo dukeneye kwiga ahangaha muhumve neza. Bahuye bate rero mu byahishuwe 16 umurongo wa 13 haranditse hagira hati, nuko mbona mu kanwa ka cya kiyoka no mu kanwa ka ya nyamaswa no mu kanwa ka w'umuhanuzi w'ibinyoma havamo imyuka itatu mibisa n'ibikeri, kuko ariyo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza igasanga abami bo mu isi yose ngo ibahurize mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose. Aha muhumve neza, hari imbaraga eshatu zigiye guhuza ubumwe. Izi mbaraga eshatu ni ikiyoka cyaje, ni inyamaswa yaje, ni umuhanuzi w'inyuma baje, bose babyaye ibikeri. Ikibavuye mu kanwa ikiyoka kiravuze kivuga igikeri, inyamaswa ivuze isohora igikeri, umuhanuzi w'inyuma asohoye asohora igikeri. Mwa bantu b'Imana muretse kubyoroshya, ntabwo ibintu bibyaye kimwe bisa. Ndagira ngo wende wabaha imfashanyigisho, wagira ngo ufite ihene yawe ifite amezi, n'inka yawe ifite amezi, n'umugore wawe atwite, murankurikire, maze byose bikabyarira umunsi umwe. Inka yajya kubyara ikabyara igikeri, ihene yajya kubyara ikabyara igikeri, umugore ku gisa cya nyuma akabyara igikeri. Wabwirwa n'iki yuko imfizi atari imwe? Mu kiyoka havuyemo igikeri, mu nyamaswa havamo igikeri, mu muhanuzi w'inyuma havamo igikeri. Ngo iyo ni imyuka y'abadayimoni ikora ibitangaza. Ni imyuka, banza wumve ko icyo gikeri ari imyuka y'abadayimoni, kandi iyo myuka ngo mwizi igikora ibitangaza. Yarangiza ntigarukiraho igasanga abami bo mu isi, yamara kubageraho abami bo mu isi aho bicaye, ikababwira guhurura ngo batabare bajye kurwana ku munsi ukomeye w'Uwiteka, umunsi ukomeye w'Uwiteka. Munyumve neza, muri Bibiliya bavuga isabato umunsi wera w'Uwiteka, bakavuga kuruka kwa Yesu ngo umunsi ukomeye w'Uwiteka w'umwami Yesu azabagarutse. Icyo aba bantu bose bahuriyeho ni ukurwanya isabato.
icyo bose bazahuriraho nuko ange inkuru ivuga kugaruka kwa Yesu ariko se bapfiki nayo mwumve neza barahagurutse bagiye kurwana aho buri ari wawe n'ibyasho 17:14 bazahaguruka barwana umwana w'intama ariko umwana w'intama azagira te azabanesha kako ari umutware utwara abatware iri jambo kuba bazi ubuhanuzi neza ijambo rwa ngo kora umutware utwara abatware n'umwami w'abandi ni ijambo rikomeye burya bivuze ngo ari ukuntu bijya bibaho sinzi ko mugenzi wacu umwe uri hano hari igihe umujura twari turi muri gare birangije umujura yihata mu miryango y'imodoka ari kwiba umuntu natwe turi inyuma turi kumureba noneho birangije uko yarara aho ngaho turi kumureba duhera ko akuramo telefone atya duhera ko natwe tuti tubwira abantu ngo barakwibye nzuwaho ngo tanga iyo telefone birangije kwa kundi arayitanga arayimuhereza amaze kuyihereza ahagara nkariya ngo ubuse ngo muzi ngo ndike nuko tutize kutuzi kutumenya kuri umujura ariko ingorane yagize nuko yaragize ati amahanga ari kwicariyo hirya akarema utunama yemwe ngo akagira n'igihe no kubikorera kuri ku byogajuru akakuyakorera kuri ordinateur ngo nibakoreshe ikaramu ngo kuko aribyo bidafatwa na satelite bakabikora ariko Yesu ari muri icyo cyumba ari wowe wayoboye imodoka ngo idahirimo ari wowe uri gutanga umwuka ngo bahumeke ari wowe urutuma bagenda kuko igihumeka cyose kiri mu biganza bya nde ngo amadini agaterana ngo abicengeze muri Amerika ngo bagende ngo inani ishinga amategeko ngo irebe ukuntu yabicengeza neza ngo babisige imishinga babisige ubukire babishinga amashuri imfashanyo byose bakataka aho ngaho Yesu ageze ate kuko ari we muki aho wowe utari wowe icyo usabwa ni ukuba muri Yesu iyo hirya ariyo ko byanze se ndabagenzi aho ngaho we ageze ati ntacyo benda gukora ngo bamurimanganye ngo yibuke byabaye ahubwo nawe aratebutsa vava cyane akabirebera hose icyarimwe iyo myuka isanga abami bo mu isi ariko Yesu ari kubireba yarangiza nawe akavuga ati rero reka ubwo igitero giye guturukiriya reka abanjye nanjye mbagaburire vuba barye bahage kugira ngo bazashobore guhangana n'inyamaswa niyo mpamvu mu byashyo 15 haranditse hava ngo umurongo wa kabiri haravuze ngo mbona igisa n'inyanja y'ibirahuri bivanze n'umuriro mbona n'abatabarutse banesheje ya nyamaswa n'igishango cyayo n'umubare w'izina ryayo bahagaze kuri ya nyanja y'ibirahuri bafite inanga zima bagize mbona n'abatabarutse bahagaze ku nyanja y'ibirahuri bari bafite izina ry'Imana mu ruhanga rwabo mbona banesheje ya nyamaswa n'igishango cyayo n'umubare w'izina ryayo bagize bati batabarutse abandimwe iki kigwa kijya kiba kirekire ariko nsigaje ibintu bibiri gusa mubyihanganire kubyumva page ya 668 y'igitabo cy'intambara ikomeye haranditse ngo Kadies fi retire des milliers de la nation israélite ni le sacrificateur ni le peuple na ner conscience ariko igihimana yavaga mu cyanga ry'abayuda y'abisirayeli abatambyi n'ishyanga ntibakara kamenya ibyabaye impamvu livre à l'empire absolu de satan bamaze kurekurirwa mu ngoma ya satani zuzuye esclave de prise violente passion baba imbata z'ibibi ne se considere pas moins comme des favoris du ciel bararenga bakomeza kwibwira ko ari abivu bararenga bakomeza kwibwira ko ari kwararije ntabwo nshakwatinda ngaho cyagusimbira hepfo aro ngo l'humanité ne doutera pas davantage que les décisions irrévocables auront été prises dans le sanctuaire abantu ntabwo bazamenya ko imyanzuro idasubirwaho yamaze gufatirwa mu buturo bwera bwo mu ijuru abantu ntabwo bazamenya ko imyanzuro ikomeye yamaze gufatwa idasubirwaho mu buturo bwo mu ijuru impamvu aravuze ngo que l'esprit de Dieu aura été prise sera destinée à tirer kumuka w'Imana azaba yakuye ku isi burundu et que la destinée du monde aura été scellée pour l'éternité
kandi kumwanzuro w'isi yose umurage w'isi yose uzaba wamaze gufatwa burundu washyirwaho n'ikimenyetso on continuera de pratiquer des formes de kirte abantu bazakomeza gusa n'abasenga in ardeur satanique revêtira les apparences d'engraisser pour le service de Dieu abantu ishaka ryinshi rivuye kuri satani abantu bazaryambara bafite ishaka nk'abari gukorera imana bazaryambara nk'abari gukorera aro icyo gihe rero icyo gihe le jour du repos sera la principale question agitée dans la chrétienté ubwo umwuka yavuze ngo umunsi w'ikiruhuko uzaba ikibazo mu isi ya gikristo umunsi w'ikiruhuko uzaba ikibazo mu isi ya gikristo eke les autorités civiles et ecclésiastiques auront une nouvelle force icyo gihe ubutegetsi bwa leta n'ubw'idini bizahuriza hamwe imbaraga zabo icyo gihe ubutegetsi bwa leta n'ubw'idini bizahuriza hamwe imbaraga zabo hefati pour imposer à tout observation du dimanche kugira ngo bose bahabwe iteko rya byangu have byo kuruka icyumwe imbaraga z'idini za leta zizihuriza hamwe bashyireho agahato ko kuruhuka icyumweru hefati ibyo ni iyo jambo rivuze ngo bazahatira abantu kuramya inyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo ni leta n'idini bizabyahuje imbaraga ngo bashyireho agahato ko guhatira abantu kuruhuka icyumweru le lefi obstiné gushinga ishozi ukabyanga gushinga ijosi ukabyanga ukabuga abanza ishyirahamwe rya leta n'iryo idini ukabyanga kubyumvira ngo uruhuke icyumweru dine faible minorité de croyant kubona hari abashinzi ijosi bagatsiko gato kabizera bakanga kumvira kuruhuka icyumweru muzirikane icyo kubona hari agatsiko gato gashinzi ijosi kakanga kumvira iteko rivuye ku bumwe bwa leta n'ubwo idini yo kuruhuka icyumweru de se soumettre aux exigences populaires bakanga kuganukira ibyemewe na rubanda nyamwinshi abantu bose bazava mu mbe n'indihwanye nayo nibigaragara ko abazayoboka aribo benshi nihagira agatsiko gato kanga kumvira ibyo rubanda nyamwinshi bashyizeho umukono iteko ryatowe n'abaturage rigakemezwa n'abadepite ministeri kagirite ikaryakira perezida iteka rya perezida rikajyaho iryaho rikajyaho irya ekumenizime rikajyaho abo bantu bose bakemera ko ariko bikwiriye kuba wowe ukagira ute ukabyanga haravuze ngo cela des les objets d'une exgration universelle bizaba ngombwa ko byanze bikunze bagomba ko bikindi cyo kuba ufatirwa umwanzuro ku isi on déclarera qu'on ne doit pas tolérer de quelque individu qui résiste à une institution de l'église et à une loi de l'État. Nasomaga uyu murongo yarangiza nkibaza nti ariko kubera iki bakomeye kuvuga ngo le quelques individus kubera iki babise tuntu duke runaka nongeye kwibuka nsanga tutari benshi mu mudugudu kandi iteko rizaba ari mu mudugudu nsanga tutari benshi bazaba ari intwari mu kagari sanga tari benshi bazaba bari mu karere koko ni quelques individus ni abantu baturage bicaye bakakumwaza bakakubaza babyemeye ari igihumbi wowe uri kubyanga urumwe cyangwa muri babiri cyangwa muri batatu ari umugabo wabyemeye umugore yamuvuyemo ari abana babyemeye ababyeyi babahakanye ari ababyeyi babyemeye abana bari kubakura si ntabwo twajya muri ubwo burangare bumeze gutyo twebwe yarangiza koko bavuga bati aba bantu barakabije kuba bake cyane aba ntabwo aribo batubuza amahirwe yo kunyuranya n'abandi ku isi epati qui résiste à une institution de l'église et à une loi de l'état aba bantu bakwihanganirwa bate banyuranya n'ihame ry'idini n'iteko rya leta banyuranya n'ihame ry'idini n'iteko rya leta kile préférable de les sacrifier plutôt que de plonger la nation entière dans la confusion et l'anarchie. Ibyiza nuko bamarwaho bakagirwa igitambo cy'abandi sacrifier ni sacrifice bakagirwa igitambo cy'abandi aho kubona ishyanga ryose igihugu cyose
kiguye mu rudubi no kubura ku butegetsi ngo kuko bizagenda umuntu nagira ate ngaho ubwiteko rizaba byabyutse byo kuramya iki ni ukuramya inyamaswa cyangwa kuramya ijambo cyayo bivuze ngo bizaba ari ukumvira ubutegetsi bw'i Roma cyangwa ukumvira ubutegetsi bw'ubumwe bw'amadini rero aho niho bizaba bihagaze none se hasigaye iki nshaka kuganaho ngana ku musozo kubwo nibura abantu b'Imana barije barushaho kumva ibisabwa n'ibibuzwa nibande baza muri kino gitabo kitwa ubutumwa bwatoranyije umuzingo wacyo wa mbere muri iki gitabo banditsemo amagambo ngiye gusoma ni paji 64 haranditse ngo se syndicat est le signe de dernier jour amashyirahamwe azaba ari ikimenyetso cyo mu isi y'imperuka iki aya mashyirahamwe yo kwiyunga kw'abaturage azaba ari iki les hommes seraient en gerbe prêts à être brûlés kuyajyamo azaba ariho kujya mu byatsi mu kirundo cy'ibyatsi cyenda gutwikwa kugira ute azaba Efrati bizabyara iki même si reste membre de grise nubwo baba abakomeje kuyajyamo kandi bakomeza kuba abagize itorero nubwo kuyajyamo ariko bakagira bate bakomeza kuba abizera b'itorero ine peuve garder le commandement de Dieu en faisant partie de ce syndicat ntabwo bazakomeza kuba bakomeza amategeko y'Imana bakiri muri ibyo ntabwo bazakomeza kuba abakomeza amategeko y'Imana bakiri hehe bakiri muri ibyo kubera iki impamvu ndagira umuhamuza kwiyumva hirya ni uko hari aho bizagera mu bivomero byose bigasaba ko kumva iteko rimwe ry'Imana bisaba kugira ute kandi icyo abantu baragiramo ni ugushaka kubaho uri kumva neza kandi koko hari aho bayajyamo ubona yaragize ati kubo twiganye ejo mu gitondo kuyajyamo ari igishuko no kuyajyamo ari ikigeragezo ni ibintu bitandukanye kujya mu mwenda ushaka kureba uko waramuka no kujya mu nguzanyo ushaka uko waba umukire ni ibintu bibiri bitandukanye ni ibintu iki bitandukanye impamvu tout le devoir de l'homme est résumé dans ses paroles. Buri nshingano y'umwana w'umuntu ireba muri ibi bintu. Elle demande la consécration de l'être tout entier, corps et âme et esprit. Bisaba gutanga imbagarike yawe yose umubiri n'umutima n'ubwenge au service de Dieu. Kubirokoka ni ugufata imbagarike yawe yose ikajya mu murimo w'Imana. Kubirokoka ni iki? Comment peut-on obéir à ses paroles tout en s'engageant à tenir ce qui ôte toute liberté de l'action à nos voisins? Byashoboka bite se ko twumvira ijambo ry'Imana kandi dushyigikiye abagambiriye kunyaga umudendeza w'Imana dushyigikiye abanyaga umudendeza abantu b'iki koma peto obéir à ses paroles et en même temps former des associations qui privent les classes pauvres des avantages byashoboka bite se ko twakomeza kumvira ijambo ry'Imana kandi turi kurema amashyirahamwe anyaga umudendeza rubanda rugufi agirate ibi mu byumve neza kwicara iwanyu namwe ngo ari mukibumbamba kabize batumumba ati wahanwe niko tuzawugura munyumve iki umumba ati wahanwe niko tuzagira dute tuzawugura umuturage yamara kudukura yadutandika bati yewe we yanyuranyije n'iki washobora ute uyu muntu ari kubyirana nawe akatugurisha hirya yagera akavuga igiciro cye nawe bakamuhana bakajya kurarira ukamubuza kugurisha ku ijana ukamusaba kugurisha kuri 70 ngo wari wowe uzagurisha ku ijana uri we niwe umwizera mbese ntabwo uri kubona ko umuntu yazuma amahirwe umukene nubwo bari kubabwira kugomera Imana cyangwa no kwanga kugomera umukene niyo mwabibije ni ukwanga kugomera umukene kuko Imana ni shebuja w'abakene ibitaho barakubwiye ngo wibuze umudendezo iki mukene rekana wabo agira amahirwe y'ibyo yaruhiye
wishara kunguka byinshi kandi wayungutse bike ari wowe cyo cyane umwe byo ngirwaje gusa ubwo ni uburyo bwo kwikunda niki imana iri kubuza tabiri kutubwira ko yagusuzugura leta ahubwo iri kutubuza kugira umutima mubi unyaga umudendezo abandi hepfo arakubwira ati les empêcher d'acheter ou de vendre sauf à certaines conditions maze ukajya kubabuza kugura cyangwa kugurisha ngo kiretse babanje buzuza amategeko runaka burya ubwo ni ukuvuga ngo tuba turi kubakira iki ni ukorohereza rya tegeko rizava ngo ntiwemere repatrie ce qui se dit en pas de Dieu ne doit vers nos quinquas c'est lié à des syndicats déjà constitués ou qui ne seront pas la suite abantu bavuga ko ari ab'imana bagomba kwirinda kubyinjiramo ibi byamaze gushyirwaho cyangwa bizashyirwaho ceci nous est prohibé par le Seigneur byanzwe n'Uwiteka ce qui est dit les prophètes et il dit les prophéties ne sont-ils pas capables de voir et de comprendre ce qui nous attend de sa vie Ubuhanuzi ntibakwiriye kumenya no kureba ikidutegereje abiga ntibagize bate ntibakwiriye kumenya n'ibigize bite n'ibidutegereje page ngiye gusoma mu kiba kitubwira ngo gushyirwaho ikimenyetso cy'imana page ya 119 haranditse ariga ngo Que faites-vous donc, mes frères? Ni qui nous croyons data dans cette grande œuvre de préparation? Muri comme vous pouvez voir. Ni qui nous disait muté. Muri bukora. Muri qui dit que vous pouvez voir. Ce qui s'inscrit au monde, à la gueule de la pifatania nisi, va qui yunga nisi, mubjum veneza, se transforme à son image, va qui yunga sanayo, à lui yunga. Nisi, bakagenda basa nayo et se prépare ainsi à recevoir la marque de la bête. Uko niko bari kwitegura gushyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa. Abagize bate abiyunga nisi, bakagenda basa nayo. Burya nuko bari kwitegura gushyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa. Marayika wa gatatu umuntu nagira ate naranyanya maswa. Aha muhumve neza impamvu havuzwe iryo jambo rikomeye. C'est qui manque de confiance en elle-même. Au monde où c'est wanga kwiringira. Qui se mérite devant Dieu. Akicije bugufi imbere y'Imana. Qui préfère l'amparo obéissant à la vérité. Bemera kwereje umutima kumvira ukuri. Sont transformés à l'image du ciel. Bazagenda basa n'ijuru. Et se prépare à recevoir le son de Dieu sur leur front. Bazaba ari kwitegura gushyirwa ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga rwabo. Lorsque le décret aura été proclamé. Ubwo iteko rizaba ryamaze kwamamazwa ekereson de orayete apoze n'ikimenyetso kigashyirwaho cyangwa se kashe lere karakteri venerera pie santashe a jamais imico yabo izakomeza kuba iyera itagira inenge iteka ryose n'abantu banze kwiyiringira n'abantu bicishije mu mvimbere y'imana n'abantu bejeje imitima yabo kumvira ukuri mwumve neza bicishije mu mvimbere y'imana cyo ni kimwe banze kwiyiringira gatatu ban biyejeje kumvira ukuri bari kwitegura gushyirwa ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga iteko n'iritangwa kandi bigategwaho kashe bazakomeza babibera iteka ryose babikoze icyo gihe cyangwa babikoze mbere banze kwiyiringira bicishije bugufi imbere y'Imana page ya 79 ibanza umusingi wa kabiri banze kwiyiringira bejejejwe n'ukuri muri kumva neza kandi bicisha bugufi imbere y'Imana ibyo bintu kwa bitatu byatumye bitegura gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana iki kimenyetso cy'Imana nacyo ntabwo ari gipfuye kuba gusa haravuze ngo page ya 76 ce qui prétend observer le sabbat ne sont pas tous les abavuga bose kuba ruhuka isabato ntabwo bose ariko bashyirwaho ikimenyetso cy'Imana abagize bate ngaho abemera isabato hano mushyiramo uko hejuru muri Kongo abajya bita kana sabato bemera isabato uhereye ku isabato mu gitondo nabo bemera isabato mu myaka icumi ishize hari imitwe 72 yemera isabato ariko inyuranyije kwizera igire ko irayemera ariko ikemera ko umuntu yakora n'imirimo mike cyane cyane ijyanye no kurisha ubwo nabo bemera isabato abadive bayene abisirayeli barayene imwe ndege aba batiste muso akarindwi barayene
abari forme barayeme abayeme risa batoni ariko bavuze ngo tous ne sont passés tabo abayeme risa batose bakize kiringetse cyema tabo bose bagize bat niyo kimenyetso cy'Imana ariko bose ntabwo ariko bayishyizwe yepavne son nombre de fidèles qui même parmi ceux qui enseignent la vérité aux autres dufite benshi mu bizera yemwe no mu mugabane wa babandi bivuga ko bigisha abantu kuri no mu bavuga ko bigisha abantu kuri ne recevront pas les sons de Dieu sur leur front sur le front bakaba batazashyigaho ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga abavuga ko ari isabato bose ntabwo ari kwazashyigaho ikimenyetso cy'Imana yemwe hari abizera bamwe ndetse n'abavuga ko bizigisha abantu kuri batazashyigaho ikimenyetso cy'Imana bose kubera iki iri za vera miel bari bafite umucyo iri konese la volonté de leur maître bari bazi icyo shebuja ashaka iri komprenere le point de notre message bari bazi ingingo zigize ibyo twizera mubare aba bantu ntibashyizeho ikimenyetso cy'Imana kandi bari barabonye umucyo kabiri bari bazi ubushake bw'Imana muri uwo mucyo gatatu bari basobanukiye ingingo zigize ibyo twizera kane Mais les œuvres n'étaient pas encore en harmonie avec les professions de leur foi. Il y a un coraga, ta hobiali huri en idolize. Il y a un coraga, ti yagi la gahobi huri en idolize. Imbang. Il est already se conduire d'après ce récit. Barba kure guhan en idolize. Puisque les prophéties et les trésors de la sagesse de Dieu étaient si familiers. Kuko. Ubuhanuzi n'ububiko bw'ubwenge bw'Imana byose bari babizi byari bari hafi irizore diagir avec autorité dans le foyer bagomba gukoresha itegeko mu miryango yabo afite leur famille et puis témoigner de l'influence de la vérité sur le cœur humain byari ngombwa ko bahaguruka bakavuga bati ibyo twizera bigomba kwinjira no mu miryango yacu kandi bakabishyiraho itegeko baretse gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana bitewe n'uko ibyo bizera bari babizi ariko ntibabishyiraho itegeko hehe mu miryango yabo hepfo arakomeza ati ok de nous ne recevra pas les sons de Dieu tant que son caractère aura une tache ou une souillure ntawe uzashyirwaho ikimenyetso cy'Imana igihe cyose imico ye ikirimo imyanda c'est à nous d'incombre et de voir de nous corriger de nos défauts de caractère birakureba kwikosora amafuti yo mu mico yawe et de nettoyer de toute souillure de temple de notre âme ni wowe ugomba kwiyezaho imyanda yose mu rusengero rw'umutima wawe arora prude de la dernière saison son de la sirnu nitubikora umuntu wese amaze kwikosora imvura y'itumbi izatugwaho umuntu wese amaze aho gukosorwa n'abandi ahubwo yamaze kwikosora azahabwa imvura y'itumba hepfo hakomeje byinshi ngo nta bagabo n'abagore bakibeshya bazashyirwaho ikimenyetso cy'Imana taki rero bavandimwe icyari kigenderewe kwari ukwerekana neza ko abantu benshi bazayiramya umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo ariko ntizategera ni mu buzima bwa none buryo izategera muri nzabahonde nzabyika inzanguka inzambariki buryo umuntu wese mu kinyejana cya muri kino kinyejana turimo turangije mu myaka 18 kino kinyagihumbi twinjiyemo iki kinyagihumbi cy'ubwacyo gusa muri bibiri gusa habaye itegeko mpuzamahanga ryo kugwanya ubukene ku isi ndagira ngo abafite igitabo cy'umugenzi cya kabiri ni bakimpa ariho ndangiriza abagifite bakimpa ahangaha mu giherezanye kuba gifite impamvu ngiye gusoma aya magambo ngo mwumve neza impamvu abantu b'Imana abantu benshi cyane bazayikurikira bagira bate bayitangarira maze nibamara kuyitangarira mukurikirane aya magambo ni 104 y'igitabo cy'ibihamya hambe y'umugenzi wa kabiri aya magambo arimo aya magambo mubyumve neza haravuze ngo mu gihe bari bakiraho haza gutera muri urwo rurembo ikintu cy'igihundu gembe kivuye mu ishyamba maze kibicamo abantu benshi haje ikinyamaswa cy'iki cy'igihundu gembe kivuye mu ishyamba cyica abantu benshi kigatwara abana maze kikayabigisha kuri gati ibyana byacu kigatwara abakiriki abakiri abana bakajya birirwa bajya kurigata ibyo nibyo muri kureba ni ubuzima bw'imibereho ya none nibyo byana by'icyo gihundu byenda none abatabizi bitwa abana bazajya bajya kwirirwa bagira bati barigata ibyo byana hepfo ati
nta muntu numwe watinyuka kucegera ninde uzahangara kuyirwanya hepati iyo cyazaga bose barahungaga icyo gihundu gembe nta nyamaswa n'imwe yo ku isi byasaga nta butegetsi na umwe busa nacyo cyari gifite umubiri nk'uw'ikiyoka ubwo n'ugusa na satani kikagira n'imitwe irindwi n'amahembe cumi cyaje ni cya kindi tuvuyemo kikagira imitwe irindwi kikagira n'amahembe ibyaje cumi na kabiri umurongo wa gatatu kibaga abana cyane abantu batazi ibyo bizera cyagiraga cyarabibaga ariko kigategekwa n'umugore bivuze ngo idini ibyaciwe cumi na karindwi umurongo wa gatatu cyagiraga ibyo gisezeranya abantu aya masezerano n'icyo cyabamarishaga cyagiraga icyo gisezeranya abantu maze abakunze umubiri wabo kuruta ubugingo bakabyemera iki abakunze umubiri kuruta ubugingo bakabyemera ubwo rero bakakiyoboka ruzirabwoba basezerana n'abazaga mu kwa Munasoni gusura abagenzi ngo bazarwanye icyo gikoko uko bashoboye kugira ngo bakure abaturage b'urwo rurembo mu nzara no mu menyo y'icyo gihano n'icyo gisimba bagira inde nande ruzirabwoba basezerana na Munasoni bati tugomba guhaguruka tukagira ruti tukajya kukirwanya uko dushoboye arega no kuza ahantu uko dushoboye mese ko tutagiye Vatikani tukaba tutagiye muri Amerika ubwo turi kurwanira aho tugize dute aho dushoboye nuwakirukana muri iyi mitwe ingana n'icya yabakoze neza ubwo nawe yabakoze uko agira ati uko ashoboye uzira nuko ruzira bwoba nubabajwe n'ibya mwumva bakirwanyije rero mubare abagize bati niwo mutima w'icyo nshaka ngo mucyumve neza habanje ruzira bwoba nubabajwe n'ibya n'uwa kabiri bagiye kubwira bate gatatu na mugabo wera kane na mutabeshya gatanu n'usaba imbabazi ngaho mubara bazakirwanya ni ruzira bwoba uwa kabiri ubabajwe n'ibya uwa gatatu ni mugabo wera kane ni mutabeshya gatanu n'usaba imbabazi abo ni bo bazashobora guhangana n'iki kiyoka kihishe mu nyamaswa n'umugore aho kizashyira ngo tujye gisiga abana bacu abantu birirwe bakirigata bazaba bagize bati bazahabereka hepfo ati bakora ku ntwaro bajya kukirwanya kikibakubita amaso kirabasuzugura hari imigani bajya baca ngo ntugasuzugura akanyamaswa n'ubura bwako we yabonye ukuntu ruzira bwoba mugabo wera ubabajwe n'ibyaha usaba imbabazi na mutabeshya abona ari utugabo tugize dute dusuzuguritse ngo kikibabona kirabasuzugura maze kibareba nisesemi kigeze gite kibareba nisesemi ariko bo baragitimbagura cyane kuko bari bakomeye kandi cyabareba niki gusuzugurwa ntacyo byabatwaye bagira bati baragitimbagura kuko bari bakomeye kandi bafite n'intwaro bari bagize bate bakomeye kandi bafite niki n'intwaro bivuze n'intwaro ntakimarira umunyantege nke uri kumva neza barakirukana kirahunga nabo bigarukira kwa Munasoni barakirukana kigira gite mukwiye kumenya ko icyo gihundu gembe cyari gifite igihe gisohokera kijya gushimuta abana muri urwo rurembo gifite kijya gisohokera kijya gushimuta za ntwaro ngo zakomeje kukigenza ku buryo buri gihe uko cyabaga cyasohotse bagitikuraga uko kigeze gite kukigenza ku buryo buri gihe uko cyabaga gisohotse bagitikuraga kugeza ubwo baje kugikomeretsa
ndetse baranakimugaza ku buryo kitakibasha gushimuta abana nka mbere ndetse benshi bemeza ko cyazize ibyo bikomere byacu uko gutsinda gutuma ruzira bwoba na bagenzi baba birangije muri urwo rurembo uko ku buryo n'abatemeraga ibitekerezo byabo bari se basigaye babemera bakanabubaha cyane kandi batagize bate batabemera ariko bakagira bate ni nayo mpamvu yo kwibera mu mudendezo muri urwo rurembo mbura mu maro nanone abantu bamwe babahakanye batarora boshifuku kandi batagira ubwenge boshinyamaswa tibigeze babaha agaciro cyangwa bemere ugutsinda abameze nk'ifuku ni iki batarora bameze nk'ifuku kandi batagira ubwenge boshinyamaswa ntabwo bigeze babona kwabo bagabo bakomeye ariko mu mvugo gukomera kwabo ni imiterere nuko nibaruzira ubwoba kabiri ni umuntu wabajwe n'ibyaha bye gatatu ni umugabo wera kane ni usaba imbabazi gatanu ni mutabeshya abo bagabo barakomeye ntabwo bakomeye ku gihagararo bakomeye ku miterere rero bavandimwe abazayinesha ni abamazina yabo yanditswe mu gitabo cy'iki cy'ubugingo aho satani ategeye ni ubuzima busanzwe si byo hari aho bizadusaba ko kugira ngo ubeho bicemo bizagusaba kwica itegeko ry'iki ry'imana kugira ngo nabwo kandi imana ikwemere hari aho bizasaba yuko kubaho binyuzwamo ikaramu isi yose iri mu maboko y'inyamaswa uhereye igihe yakiriye uruguma rwica yahurije hamwe ibihugu ibyo bitaboni ihuriza hamwe amadini ibyo bitaye imikemunizme ihuriza hamwe ubutaka bwo ku isi ibumbira mu bintu bitanu imyizere igomba kugira icyerekezo kimwe amashuri akagira icyerekezo kimwe ubuvuzi bukagira icyerekezo kimwe uburezi bukagira icyerekezo kimwe ubworozi bukagira icyerekezo kimwe noneho ubwo ayo mashami atanu niyo umuntu wese atunze mu ijisho niyo umuntu wese atunze mu ijisho chef supreme yarangiza kugira ngo abantu bakwirike ngo mbe ntidushobora kuyirwanya nuko ibyabo byose bizaba biri hehe inka yawe niyiri akarima niyo kare umwana wawe iyo yiga niyo biri waho wivuza niyo biri uko wizera niyo biri bigusaba kwiyandikisha mu gitabo cy'ubugingo kuko batanze mu gitabo cy'ubugingo ntabwo bazabura kugiramya ariko muhumure nta cyenda gukorwa umutware w'abatware atagize ate nta cyenda gukorwa imiyaga izabanza ifatwe niba uri uw'imana ubanza ushyirweho ikimenyetso cy'imana noneho imana niduhe icyerekezo imana niduhe kuyimenya imana mureke tuyisabe ngo mbe imana twifate dute mu gihe cy'iki amaso yacu nahangwe aho twakwishoboza kuruta guterwa inkunga tugira gute wige guhinga wige kwikorera wige kwasa wige gucana mbese ubone ko ubuzima bwawe bwubatse ku cyo wishoboje mwe kuba abanebwe ntimubi byama buri wese akora ibigize bite ishoboka mu masezerano dufite ya bibiliya aravuze ngo imana izaha umugisha icyo ugerageza gukora cyo cyose aravuze ngo nta n'ubwo uzaguza ahubwo uzaguzwaho mwarabisomye mu gutegeka kwa 2:28 ntabwo uzaba umurizo ahubwo uzaba umutwe niba kumvira imana biduhesha kuba umutwe mureke buri wese yibaze ngo mbe mana mu gihe ngiki ngiki nifate nte mbeho nduwawe ndi Daniyeli i Babuloni si byo ne gusenga umuntu kandi ne kwica amategeko yawe kandi ne kuba ukigomeke mbe ku isi hari icyo ngize nte maze imana mureke umuntu wese yige kwibaza uko yakwifata kugira ngo inyamaswa ye kudutwara twe kuzarigata ibyana byayo icyo gihundugembe igihundugembe sinzi ko munacyumva burya ni inyamaswa itagira icye hari umuntu wajya bareba yarangiza bakavuga batarananiranye si byo ati reka ne kubivuga uko bajya bivuga ariko ngambiriye kugira icyo bishatse kugira ngo twereke mureke tuba abantu b'imana ariko bazi iyo bava niyo bagize bati tumenye neza ngo marayika wa gatatu uri kuvuga ibi bintu burya koko inyamaswa tuzayiramya tutayisanze kubera iki ni uko ifite ibyo yagabanya isi
Yesu niyo mpamvu yabwiye ibigeragezo bitatu. Yabwiye ngo ibyo kurya, imyizerere, icyubahiro cy'ubwiza bwo ku isi. Ibyo bigeragezo bitatu yahuye nabyo. Yarashonje batihindura umutsima amabuye umutsima aranga bamujyana kugasongera ngo yigerezeho aranga bamwerekeza ubwiza bw'iki bwiza. Ibi byose bifunyuzwa imbere kurya inzara igahari sibyo imyizere ipfuye irahari urumva neza icyubahiro cyo kwizera n'ubwiza bwayo nabyo bigize bite birahari twebweho dushobora kwemera dukwiriye kwishyira mu bwishingizi ngo ibyo bigaragaza Yesu yahurira nabyo mu butayu natwe mu butayu bw'iby'umwuka twe guhura nabyo dukomererwe mu masezerano y'Imana mu izina rya Yesu umukiza arahenda henda abanyara odokia mubemeri na miheruka imbabazi zikiriho Yerusalemu rambabaje kubwa kwangu mukiza Yesu nonusiga yuru musaka kubwa kwirenga giza kwawe habonetse imitwe ibiri umushingi yakubyandika